ariko se godiva ariko ma ariko godiva ndamenye ko cyemere nyine nanjye ni filozofi ndi gusesengura ntago mbiye kubihagarara ijana ku ijana ibyo ngiye kubwira ariko ngiye kubikubwira nk'umuntu ngiye kuba babwira muzi imyaka 10 nuko uvuga ngo reka mba hakano gatoya sabe nje nigeze kujyana nawe amasaha ne mu modoka twicaranye nje ubwanya turi kugana ku byabagore ndamubwira ati cyokora sabe nubona amafaranga utangiye kubona amafaranga icyo nzi cyo kubyamera kose hari ubwo uzatangira guca inyuma umugore wawe njyewe ubwanjye narabimwibwirije kuko impamvu twari turi kubiganira yaramutamo mu kanya ahubwo umva nkubwire ntago uzi umuntu uri kuvuga ndanze buriya ingwano gato ntago nza kukwemerera mucoma wituzana muri vie privé ndamuzi mucoma ndamuzi uratekereza kujya kuvugira sabe kandi umutemo wenda kuzi vi privé yawe na nyinu ndakuzi uyu ndamuzi kumvika we Brian mucomaraza binyemo byose mucoma twumvikana ikintu kimwe my brother twumvikana ikintu kimwe vuga kuri sabe ni isaga va mu buzima bwa sabe icyo ndi kugusaba ni ikingi kigagazo nyuma okay ntago ndi mu buzima bwa sabe babarira kunyuye biretse gato andi gushaka kubera ibintu byose vuga ese mucoma we vuga kuri point ibyo turi kuvuga mucoma yaganiriye ku by'abagore ntago bikenewe ibyo ni ikiganiro ngere icyo nzi gushaka kubabwira njyewe sabe impamvu nyine iyo nakubabwiye urugendo rw'imyaka 10 ni ngombwa ushiremo point y'iki point yo kuvuga ngo uyu muntu ndamuzi nanamuhagariraho bitewe n'ibyo umuba mumaranye kuri point y'ikibazo turimo okay no point njyewe sabe ukuntu muzi njyewe yarambwiye ati mucoma ukuntu nteye sinshobora guca inyuma umugore wanjye nashatse umugore umwe mu buzima bwanjye ni nawe nzasazana nawe iryo jambo ndaryumva nditegamo ndamubwira uri shuwa arambwiye ati mucoma ndi shuwa kandi koko igihe cyose gishize yagiye abipruvinga kuri njyewe bigaragara n'amaso yanjye mbibona uburyo agenda imiterere ye ndavuga ati iki kintu nagihagararo nkavuga ati ntagura Brian uyu mugabo nibyo ndi kubwira ntunyumve reka tujye kuri video no muri kureba video uburyo yirukanse igipangu no muri character ya Sabe nabibabwiye ati ntagushobora nusya gusesengura Sabe utamuzi nukuvuga ngo urashobora kuba wibeshye Sabe ubwe muri character ye ntakunda video ntakunda ifoto ibyo bintu mwese muranabizi ko nibyo pe so nuko nibyo nababwiye ati nimusesengura uyu muntu mutamuzi muraba mwibeshye cyane mugomba guceceka twebwe tumuzi akaba ari twebwe tubasesengurira buri kantu kose ku kandi kuko hari ibyo nahuza kuko muzi twumvikane mucoma ndamumenyereye ntabwo ndimuvuga ibyo ushaka kumva ahubwo njye ndi kukubwira umuntu arimo yuko abantu hano bari gutekereza yuko yaravuye gusambana bashobora kwibeshya kubera ko batamuzi yego byumvikana uburetse gato kuki muri gutekereza ahubwo ibintu ari kudutwara ibyo ntashaka wowe ndakubaza mucoma hano ninde muntu washinje Sabe urimo kunyumva reka tuvuge godfa wica hirya no hino kuvuga ngo ntabwo abantu bari kuvuga ngo yarasambanye agenda kuri YouTube hose buri muntu wese wafatiza ibyo byo kuri YouTube ntabwo ari hano kuri space brand twumvikane dukoreshe ubwenge tugende gake none space iri kuvuga yuko Sabe yasimbuye igipangu biragaragara ntabwo ibyo turi kuvuga hano hari ubusambanye uri kurebamo tugende gakeya urumva ibyo bintu byo babaye kuya kuri YouTube twumvikane ikintu kimwe niyo mpamvu nakubajije Brian uretse gato umukobwa w'impanga arimo umbwira ahantu bihurira uretse gato ntabwo muri video ya mbere arimo tugende gakeya rero munyumve neza icyo turi kuvuga ni iki ngiki mu kanya ndakubajije Brian ndakubaza nti ni iki cyatumye Sabe ahunga bigeze kuri akarinda avunika akaguru tubireba nibyo narije kubabwira none se sinjye ugifite ijambo biretse mbaza none ko njye guha ijambo nkari kwakira igishaki genda gake ngo umurongo ntuje kunjye bya space
utazana abantu bakumva ko turi gushinja Sabu ubusambanyi ndabazi nakubwiye ko ushobora kuza kumuvugira ukamutamu nta washinje Sabe ubusambanyi biranashoboka cyane ko Sabe hari n'ibindi ari mpamvu tubase tugiye kwibaza ntabwo yo Sabe iyo baza kuba yarari gusambana twagiye tubona ama video y'abantu benshi umuntu agasohoka afite amashati umuntu kiyiruka nanone kwabonye Sabe asohoka mu nzu yambaye amataratara yambaye ingofero uko yarari hasi uko yari hanze uwo muntu bafashe ari gusambana ntibamufatiranye ngo muting abo ndakumanura ngo nshaka kugira ngo mufate ibintu mu bihe uburemere mubone ibyo kurwana nabyo twumvikane ikintu kimwe Sabe ntibamufatiranye ya ibi bintu nizi video nk'umuntu wayitegereje mu byukuri ni ngewe rero mu bintu ribumbaze numbaze ngibyo yagoye oya ntago na kari kanyuzeho kuko ndi ubanje kumbwira ngo aka kantu wakumvise numva uri kunyumvisha yago ariko ni mu wese afite na ndumva na simu afite ariko gicyo nari ngiye kuvuga maziminsi mbona abantu babinezererewe bishimye banezerewe ariko ikintu kimwe cyo nababwira yaba ari wowe Godfather n'abandi bose baranga sinzi umugani bajya bacanga aho umugabo gwe niba ngo bari umugani bavuga gutera ngo ahantu umugabo gwe niba barenze umugabo aguye undarenza batera utwatsi nabonye abantu benshi ngiyewe babaranicara yewe mfite ikibazo mereye kuri uriya mugore ngo ni Clara uretse ko wenda izo video muri kubona nyirubwite ni ufite ubwira ubw'ukuri guhagije sibyo muri kunyumva hanyuma iyo video isohotse none aho wenda ngari gusohoka reka wenda dutegereze tuzabona n'indi na harya umukobwa yitwa ngwino ndebe nawe wenda afite iyindi tubi mu bihuzahuza ariko se reka mbyemere ko muzabihuza wenda bikanahura sibyo ntago ndi bumenye niba ari urwanga abantu baba bafite uyu muntu ntago ndi bumenye niba ari iki kugeza ahantu ubuse njyewe ejo nabonye kuri Twitter abantu bari kwandika ati uriya mugore Clara ahubwo ashobora kuba yari umu ex wa Sabe akaba wenda ari muri revenge uri kumva ntabwo ngiye mbona ukuntu umuntu akora inkuru mpaka akazana n'ikibaho mpaka akanandika ngo uyu mpaka inkuru y'umuntu umwe ikaba mwese nu erega hari ibintu abantu bakorera ahantu hatabona sibyo hari umuntu wavuze ngo ntakosa ngiye mbona Sabe yakoze ikosa yakoze nuko yavunitse sibyo ntago araza atangaze wenda ati ngiyewe byari byagendekeye gutya kandi uko byaba byagenze kose ikigaragara cyo nuko bifite ukuntu uko bigaragara bifite ukuntu byapanzwe ako kantu gahagarara rero gatoya tukumve sibyo kuko niba umuntu ari mu nzu y'umuntu nubwo yaba ari muri lodge nubwo yaba ari muri hotel nubwo yaba ari mu ki nta mpamvu nimwe hari yatuma umuntu ahunga ahubwo byanga byakunda hari impamvu ituma umuntu ahunga ari mu nzu urakoze hari ya Sabe yahunga giki yego wenda icyo nicyo mwakibaza ariko se mbere yuko mukimenya mpaka nyine umuntu bamurimire hubwo ikindi kandi ngiye ngomba kubwira abantu mutandukanye Simbi mutandukanye na Murungi Sabe sibyo aho ngaho niho gutandukanya ururimi n'amenyo ntibikunda naribi nyine naribi icyo mvuga kutandukanya reka nkubwire Godfather
nawe hari nawe sinigeze kubona last time bari gukora space ngo yibikorwa bibi byawe ngo ukora niki nkajya no kumva nkumva ngo waje ngusaba imbabazi uretse ko ibyo bintu nge ntigeze nanabyumva sibyo ariko muri ibyo ngibyo wenda bibi bibiri wakoze cyangwa bitatu ntago bikuye ko hari ibindi byiza wakoze kandi wakoreye abantu kandi bakishima sibyo isimbi ifite abantu benshi yafashije bro ifite abantu benshi yafashije ifite abantu benshi yare yahinduriye ubuzima sibyo na murungi sabe numuntu ntaguri yari marayika hagiri yari imana uri ya nagari Yesu waje utereka hari ya nanubwo nta nubwo ari cyaremwe kindi tugomba kuza kurebera hibyiza oya numuntu uko umuntu yakora umuntu numuntu wa muntu we uyu munsi abari njyewe ejo ari uyu munsi ejo sorry ari wowe buracyo uyu munsi tukumva ngo runaka buracyo tukumva ngo mu minsi yashize video ya jihad siyo mwari muri kuvugiraho uretse ko wenda jihad we ari umuntu uzikwivugira sibyo ntago murungisa barigeraza ngo aje gusobanura ikintu na kimwe sibyo reka mbatandukaniriza ibintu Clara ku munsi wa mbere yaraje aravuga muri ya minsi ya mbere ati babafashe basambana iyo video turayitegereza ntitwayibona wenda reka tubyemere yukiriya yari ya kabiri ikindi kandi nagiye numva mubigira ibintu by'intambara ngura mugore ngo yaje abaza ngo ngura mukobwa uramukobwa ariko kukinkunda kwibagirwa izina n'inkunda ninde niba ari ngwino ni ibintu nk'ibyo urumva ngo bamubajije ngo uri umugore we ngarikiriza bro hari situation ugeramo ukanikiriza n'ibintu nawe ubwa utazi utari no kumva sibyo umuntu araryamye yavunitse aryamye hasi ikintu cya mbere ntago muri bubashe gukavaringa abantu barimo baraza gufata amafoto n'amavideo wenda ngo mubabuze umuntu araje nawe arimo arakubaza ngo ubundi se ngo uyu ni umugabo wawe mani hari igihe wikiriza ibintu atari uko ubyikirije kuko wabyumvisha ko babibajije wowe uri kwikiriza ibintu kugira ngo ikibazo kive mu nzira uyu munota uyu munsi baba bari kuri murungi sabe ejo nimugoroba ntago nabonye video no don't go there nago ndi kukubwira njyewe ntago mvuze ndi kukubwira ibyo ngiye mbanabonesha amaso bro ufite kumuvuga gusa ikomeze none tushaka gufata ibyo nabonesha amaso yanjye ubuvuge ngo ntabyo nabonye ariko nyine ntubivugira nga ntabwo ngiye nivanga mu bintu bya politiki nabyo nyine ndi kuvugira nga ndi kukubwira yuko uyu munsi abari uyu muntu ejo undi muntu ejo undi muntu rero mwifata nkaho sabe wagira ngo yakinga amabere ese ubundi reka mbyite yuko ibyo bintu wenda yaravuye kubikora da sibyo muri mwebwe mwese kari uko buri muntu wese ibyo biba bitaramenyekana buri wese umunsi ubu utaragera hanze uri muri baza yuko abantu hanga nta bintu bakora rwihishwa kuki byitwa rwihishwa ahubwo nanjye nakubaza ngo kuki bijya hanze kuki wa muntu kuko nyiri ubwite kigaragara cyo urabona yuko nta ruhara bifitemo bwo kugira ngo bivuge hanze sabe yego tugaruke kuri ntuza tugaruke kuri uyu muntu garuka inyuma gatoya muri iyo kese ya mbere muri izo saga za mbere zabaye apana ibingibi by'iyi video turi kubona bira bya hoteli urabyibuka iyo sagura yibuka iyo saga ariko iyo video iyo saga nayo video yagaragaye yaranahaga ndi mu turi mu bantu babiretse abantu 800 muri aha ngaha kuri space iyo video nayo mwigeze mubona ahubwo wenda Clara nk'umuntu waje akavuga inkuru abantu bakamwamaganira kure nimba yarabonye kari aka video yagombaga nawe kugakoresha icyo yagombaga kugakoresha sibyo umva tugende gatoya sibyo tugende ariko buriya reka nkubwize ukuri Godfa ikintu utazishimira ntuzishimira kuba ibintu byawe bigiye hanze utabishakaga ngo mugenzi wawe abibyinireho kuko nawe nta wamenya umva ariko uyu mukobwa ntabwo ari kuri ntuza Jesus Christ wa mukobwa wandetse wandeka nta wamenya ujya ndavuga umuntu urukunzi wanga mpamagara ndeka oya mwihwe ni nk'uyu nanjye utangiye kumpamagara tugende gatoya twumvikana ikintu kimwe tugende gatoya ahangaha tugiye gusa sinzobe nituvugiye kese nibyo navuze ejo bundi Clara ikintu munengaho ni ugufata ibi bintu akagenda akabyinjiza nk'imiryango agakurura nk'umudamu wa akagenda akabyegereza umutima ibyo nibyo namaganye ariko noneho tugaruke ku gikorwa nyamukuru twumvikane ikintu kimwe uramutse uvuze ngo ibintu bijyayo abantu baceceke n'umucamanza oya nawe ugomba guceceka nyine nakubwiye ko nta muntu ugomba guceceka ko n'iby'abandi turabibona sabe ni izina rikomeye
he's a public figure. Tubyumvikane. Uriya mudamu afite YouTube channel. Ni umubyinnyi aragaragara. Haje saga ya mbere. Umugabo yakurikiye umudamu we amubwira ko agiye muri repetition amufatana nande na Sabe ku rupangu rwa hoteli. Murabyibuka? Sabe arakwepa. Ngo arahunga. Hano byaracitse. Turahaguruka turavuga ati no. Umuntu guhura n'undi bivuze gusambana. Tubyumvikana? Ibyo bintu twarabyamaganye ni mu bantu babyamaganye ni hamagariye Sabe. Namubwira bro turi inyuma yawe ntabwo ibi ni harabika ntabwo twemera ko abantu baguharabika. Tubyumvikane Brian, tugende gakeye. Ndimo ndakumva. Ejo bundi ndakubwiza ukuri Sabe arahari. Uzagiye n'umubaze n'uyu munsi. Naramuhamagaye, nahamagaye uriya ngwino ndebe. Tujya kuri telefone turi batatu. Ibintu mu byukuri dusanga ni ibintu biri haters ni ibintu byo kwangisha umuntu abantu. Kuba Sabe yahuye n'umuntu ibyo bivuze ko basambanye cyangwa bivuze ko ari gusenyura ubwo abandi ibyo twari uburenganzira bwaba eh uburetse gato tugende gake ejo bundi video isohoka umuntu aryamye hanze Karara namuzanye muri space hano ndamubaza Karara umuntu ko ashobora kuvunika ari muri sporo ashobora kwiruka nka kavunika murabihuriza hehe nuko uyu mugabo yari yagiye gusambana n'uriya mugore turi mu bantu babyamaganye umuntu ashobora kuvunika kuba umuntu yavunitse undi ahari murashingira he ko yasimbutse urupango ibintu by'urupango turabyamagana kugeza naho umuntu yaje kuri televiziyo ejo bazanya avuga kuri amugabo ngo yatsikiye ngo avuga ngo ahuye ngo niki ngo aratsikira mu gakoki ibingiye turabigira gute turabyamagana uje kureba ikiganiro twagiranye na Clément na Dumba kuri Instagram twanzuye uburetse gato twanzuye ko ibi bintu cyangwa tuvuga ko iba ari harabika umuntu ashobora gutsikira kavunika tugende gake ikintu n'ibyanyu mwavuzerega ko mwarabivuze ntago birenze kirimo uretse gato nidusubira inyuma hano hano hari umuntu ugishidikanya ko Sabe yasimbutse urupango ariko aho ya nari ariko se Godfather mwishidikanya reka tubyemere ko yarusimbutse ahanga hano impaka zuko Sabe yavunitse ari gusimbuka urupangu zivuyeho ziramaze yarusimbutse none urete gato mu yandi magambo umva hano none ruvuga ngo twumvikane ikintu kimwe iyo izina ryawe riri public figure twumvikane ikintu kimwe ibyo nyenda byemera ko se Godfather yasimbyemera hari umunsi batatuvuga ikintu kimwe urete gato twumvikane ikintu kimwe abantu ntibabigire big deal nta cyaha kiri muri ibi bintu Tacha Sabe yakoze. Tacyigize cyaha kwa bwo. Ngo kuki yahunze ese kuki bamufashe video? Kuki bamufashe video? Nyine uri murabona ko umuntu wamufashe video ni umuntu warubizi karimo, sibyo? None ahubwo tukankubaze. Kubera iki Sabe yahunze yahunga giki? Yahungaga ikigaragara cyo yahungaga kubera ko bari kumufata video kandi natwe nago tuzima mvu bari kumufata video ahubwo abo yari yagiye kureba ahubwo wakibaza ngo uwo muri yari yagiye kureba wenda we nago turabona video y'ahubwo ariko gikibaza nubwo ya gute umuntu yaba yagiye kureba umuntu hano mukavarika ko yari umushyitsi yicaye mu ntebe niba ari ikibazo cyari kivuga ngwino ndebe ari muri operasiyo kimangwema ari muri operasiyo uyu ngwino ndebe nakasa mutoshobora kwakorana na Karara nkankubaza ikintu kimwe uravuze ngo yahunze bamufata video nigeze kubona akavideo ka Karara buretse gato ya Godfather nigeze kubona akavideo ka Karara na ziriya manga ebyiri bari kubyina bameze nkaho bari bafitanye ubushuti cyane bari n'inshuti cyane ahubwo wenda bakaba barashwanye ubu ngubu bakaba ari reka nguha amakuru hari amakuru dafite Karara niwe wa president Karara niwe wa president ziriya mpanga kuri Sabe no bagezeyo yi Karara ni inshuti ya Sabe mbere ya ziriya mpanga nese byagenze yaramwimye uretse gato impanga zaje zizi kubyina neza kurusha Karara kandi zifite nange kuvanga iki noneho gahunda yariho buriya ngo muri kuvuga ntarwo muzi impamvu Karara afite umujinya w'umurandura nzuzi no ni impamvu ibyo Sabe yakoreye aba bakobwa b'impanga yagombaga kubikorera Karara yari promises yagombaga guhereza nde Clara yari yabimupromisinze se mu buryo buryo yamuhaye iki yamukoreye iki buretse gato yamuhaye iki ariko kuko uzamenya byinshi ahubwo buretse gato
niki niki mpanga zahaye Sabe zatumye Sabe afasha aba bakobwa agafata kameramani na kamera ye na matara ibiri kimwe cyose akabyegurira impanga n'ibiganiro byabo bataragura kamera zawe. Oya, ibyo ni ibintu bisanzwe muri showbiz pe. Ibyo ni ibintu bisanzwe ufite umuntu w'ishuti yawe. Clara akavuga ati Clara akavuga ati ni gute wakunza abantu kundusha ahubwo wendi uvuga ukamera kuba supporting antu supporting ahubwo iyo uvuga ibyo sinzi urukumbi cyo kintu ndi kubyumva aha niho ruzingiye sinzi urukubyumva ndi kubyumva Clara ikiri kumutera ibingibi ari kwihorera muri macye ari muri revenge none I know ahubwo ikibaza uyu mugabo wafashe amashusho erega ntago muzo gutarukanya ibintu bintu yatumwe nande yayafatiye iki burete gato uyu ubu turi kuvugana iyi space irimo uwafashe aya mashusho yicaye imbere ya kamera ya yago ari kumuha ikiganiro ari gutangwa mwa by'ibintu meki baba rufungure make we gato niba numvise neza uyu nyiri gufata aya mashusho Sabe uyu mugabo akaguru gafatwa mu muzi w'umuvumu kiriya giti Sabe avunyemo muri Sabe yavunitse kabiri Sabe yakubye akaguru mu muvumu asimbutse kaguru kano biramunanira kamwe kari kabuze equilibre n'akandi karavunika birababaje niba nabyumvise neza uyu mugabo wafashe aya mashusho ngo yitwa nde ari hehe ubuturu uvugana yitwa John yatumwita si John ni John zinanze si John si John ubari he yayafatiye iki se yababwiye ko yayafatiye iki pese ntago nyiza ariko uyu mutipe atuye muri cya gipango ko wumvije ko yabwiye Sabe ngo ariko Sabe ngo waretse ibyo ngo sinzi ukuntu yambwiye ngo wahindutse ukareka ibyo bintu urimo ko atari byiza muri iyi video muri iyo video ni ibiki rero yamubwiraga gusa kumenya pese arimo aha nari ntago nabwira ngo kivugo araho yagari nibwo niko cyo nagusubiza kuko namubonye imbere ya kamera yago wamubonye imbere none se yago yavuye Uganda uyu mugabo nyuma yo gukora operasiyo kimangwema yasanze yago i Bugande ahubwo n'ibindi murabitubwira ibi bintu rero bino bintu birimo magwe nyisha harimo ibintu byinshi Buriyane nakubwiye ngo niwumva kano ka video nakinye ngo sinkumvisha uwo muntu ni ukuvuga ngo ibi bintu byose nyuma yuko nyiri gufata video ari imbere ya kamera ya yago mu Bugande yago yatanze ubutumwa bugira butya buti ngo urebye urebye ihangane urabitwumvisha kugeza ryari ariko Buriya okay ntaribi ahubwo nawe kereka niba ari ikindi kintu ushaka icyo nashaka kukubwira ibi bintu birimo kagambane urakoze cyane Sabe ibyo yarimo byose ibyo yabayemo byose byaba ari ibyo byaba atari byo ariko bigaragara ko yagambaniwe cyangwa yatezwe nuko ugiye mbyumva tugiye kureba rero uretse gato tugiye kureba abantu bari muri iyo operasiyo tubonyemo uwo nguwo umwe amaze kugera ese muri iyo video mwanyeretsemo uwo mukobwa ara umukobwa yaragiye ngo ku rupangu imbere umukobwa ngo yari ku rupangu imbere Buriya ariko njyewe Godfrey reka nkubwize ukuri urabyemera yuko nta bintu byadanje nta kintu cyadanje na kimwe kirimo hano sibyo ahubwo njyewe ndimo basireka byemere uretse nyine amakosa abaho ariko se nge none ndimo ndareba abandi bantu bahera kuwa mbere kugeza nubwo bajyana ngo imetero kujya gupima igipangu ese ugore ka ngo ariko none se ntibahakana ko atahasimbutse ariko se kuri kufata sabu ukamugira sempre ni video ukamugira nk'umwana wa gatongore ntabwo ariko bimeze date big name ariko umva nkubwire turi kuganira turi kumvikana sibyo hano buri muntu wese arakosa ku kigero kiwe kandi urabizi neza ko hano mu Rwanda iyo ufite izina rwose ugakora akantu ewana barakurira kabisa sibyo ariko niba wenda ndabyemeye pe ino video ya kabiri isohotse iratwemeza yuko icyo gipangu yagisimbutse ibyo ntago nabihakana kuko niba narabonye video ya mbere aryamye hasi yavunitse nkabona indi ya kabiri y'imyenda arimo aracamukana kagaferege ibyo byo rwose biragaragara pe sibyo
ariko nkuko mwabivuze uwo nta sinige ntago murigera mubona iyo video ngo wenda basambanye kuko mba numva ariho muganisha cyane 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 ariko ariko se ninde muntu ugeze ubona boxer ya Sabe wo ya nyine nibyo ndi gukubwira ariko ugenda kuma YouTube wasure genda kuma YouTube wasure impamvu y'ibi bintu niba ari kukubwira nuko mbere uvuga ngo turi ntago ndi ngiyego ndi konje kwenjoy inga video ndi kubona kuzinjoy inga sindi sindi kunyishimira ariko kwenjoy inga mo ni igiki ndi kwenjoy umugabo sibyo nawe nagwaye urugero ngo ejo bundi hano baraje bakurimira hita ya debeli nitwaye enjoy inze twumve ibi bintu umva twumvikane nuko uvuga ngo ikintu ugomba kumenya ntiwumve ko turi gushinja umuntu ibintu no twumvikane ikintu kimwe oya nabwo mvuga ko muri gushinja ariko uburyo nyine uburyo muri gushyigikira none sereka mwubaze uburekanwe ko Clara yaje akavuga ngo ntago arimo arasenya ngo ari kubaka ndakubajije buri arimo arubaka cyangwa ari kurusenya none ahubwo byanyabye reka nkubaze nyine nsubiza yavuze yuko ngo adashaka ngo gusenya ngo gusa ngo yagira ngo approving longo ko ibyo yavuze ari ukuri nanjye ndakubashije nk'umuntu w'umugabo ntago zifata arimo arasenya cyangwa arimo arubaka ndagusubiza muri aya magambo nakubwiye nituvuga kuri isaga iri kuzana ibi bimenyetso ntago turi busimbuke kese ya mbere aho umugabo yatabaza ko arimo gusenyerwa na Sabe tuye tubawunete hanyuma mbere yuko yegorata komereza mu DJ Prane na Yote mbere yuko tujya mu mwito wewe wenda kwiyamye wari kuza kuntera isesemi ngo ni muting desire nda muting ase ni muri space yawe cyangwa ni yabene wanyu baje gukorera ahaye wine gateke yubahe ndatuwe yana mani reka nkubwira ari igihe yuba abantu bagashaka umurimo nk'uyu ngo ari kunde demba uri kunde demba ino space ndiho ni so wa hostinze ariko se gatente wabatijwe komeza umvuge Godfa ndavuga nti twumvikana ikintu kimwe niba dushaka gusa sinzoga ariko mwagiye mugira imana ngiye narabatijwe ubu Godfa ntabwo nemeye gufata ubwenge kaburambika hasi niyo mpamvu nakabaye ngo ndi gukora advocacy dekada ni showbiz so ndavuga nti nituye kuvuga kuri iyi case ubwoba ubwoba papa ndeka ngira ubwoba baravuga ngo utagira ubwoba badafite ubwenge oya nibyo niko bimeze ariko ndimo kubaka application uragira ngo nibandi bazakora subscription ugiye no gukora babarira ubona babajamba abandi ariko ejo mu application nizo kamwese muzashyira iryo dolari ibyo ngibyo ngiye ndurukumbwira ibyo ndurukumbwira ndabakunda abona babaje mu gihe bya sinzongera kubikora mureke mbane namwe amahoro ngiye kwizanira application ama video nkaya muzaya muyasanga atagize ibyaha hanyuma ubundi tuhatwike nanjye ngira icyo bakuramo urumva application iri hafi iri mu igerageza naho banye abagira ngo ngira ubwoba kuko utagira ubwoba ntabagira ubwenge mureke ngira ubwoba gusa ikintu kirihokimo komeza nabonye na papi yaraje murajya ngo mbikihebe se papi ndahiro yaraje nabwo ati wowe abaye munyabwoba wasabye imbabazi nzongera nzisabe n'inkosa ntabwo ngiye ndi ikigenge ningera aho nkosheje nzagira ibyo wasabye imbabazi ntabyo namenye nta nibyo nkeneye kumenya tuvuga ibi ngibi ubwoba bukuye reka ngira ubwoba mfite impamvu nagize ubwoba ariko ni byiza mani iyo umuntu ari mu makosa agasaba imbabazi nta makosa nakoze ariko kuyoba ni ikintu kimwe reka tugaruke ku cyatuzanye uyu munsi buriya karame ubwo bwoba nagize wabanje kubugira sheri narurarumira reka nkubwire hari igihe reka nze nkubwire hari igihe cyo kuvuga n'igihe cyo gucecetsa izajya video zanjye zigeze hera njye video zanjye ko mutari kuzishyira hanze kandi twarayibonye nikara konyine mwari mufite ntitwayibonye ariko si ukutwe ntitwayibonye hano uvuye muri dushe uvuye shamwe tujijisha mwana dukomeze kuri kiyasabe ariko wowe bitemye urukumva buriya uba tugaruke gatoya ariko mwo gahambirwa mwe ubundi ni gute mwana we ngo Rwanda nziza ubundi wowe uri gatiki tugaruke gato so gahunda iteye irya aya masaha tugiye gusa sinzobe Brianne nta muntu uri gushinja Sabe ariko turavuga dusa sinzobe uyu munsi zikamwo zitahanye ni ukuvuga ngo nituza gusubira inyuma tukitegereza neza twamanje kubona umudamu urira avuga ko umugabo nako avuga ko asenyewe kandi asenyewe na Sabe izo voice no turacyazifite abigende gakeya uyu mugabo turamubona bahita bata kuri ya mugabo kugeza naho batuzaniye umudamu ariko se reka ngiye kugira ngo ibintu nanze ko ntazasubiramo singiye kuyiteranya
ariko tuvuge ibyavuzwe iyi kese rega ni nkuru kugeza naho bafashe uyu mugabo bakamushinja umudamu tuye rubavu ufite amabuno koko kwari waciye umugore w'imbere inyuma uyu mugore yagiye kwihimura tugaruke gato twibukiranye ko uyu mugabo uyu mudamu ari muri divorce tubyumvikane uyu mudamu uyu ngwino ndebe ari muri divorce n'umugabo we kandi umugabo yamaje kuvuga induru avuga ko asenga we nande na sabe mu biganiro bya mbere twumvikane rero none sabe afatanywe igihanga igihanga afatanywe ni ikihe mu rugo rw'abandi ongera twasinzobe hano rero kubivugaho mbere yuko tugira sabe impuhe tukumva ko tugomba kurenzaho tumaze tugirira umugabo n'abantu icyo gihanga afatanywe ihangane buriya niba ikiganiro cya mbere waracyumvishe hari umugabo wa complainingaga wategaga moto agasanga umugabo ko afashe sabe niwe mugabo wagurutse wa mbere yegera karara bijya hanze tugende gake mbere yuko twemera ikintu kimwe icyo duvuga sabe ntabwo yaciye nk'amabere hano hari n'abagabo baraye barongo abagore batari ababo ibingibi nta kintu cya danje kirimo ariko kuvuga ngo ntibivugweho uriya mugabo we aya masaha uri muri process za divorce bigomba kuvugwa bigomba kuvugwa kuko nta muntu hano muri no mihanda utajya uvugwa iyi bintu byamenyekanye urakoze cyane hanyuma sabe hariya yahunga giki rero reka nanjye nuvuze ngo tubigendeshe gahoro urabyemera yuko urabona ko iriya sabe yasohotse mu iriya nzu kandi yasohotse hari umuntu already telefone y'uri gufata video urabyemera igo ndakwemera ni ukuvuga ngo uwaje gufata video sabe ni uko yari azi neza yuko sabe ari muri iyo nyubako uri kubyemera se byo ira uravuze ngo umukobwa ndi kukubwira ni ego biragaragara ko umuntu wafashe iriya video sabe yayi sabe asohoka video kamera iriho nyine yari iri kuri coding kabisa ko uwo muntu yari abizi neza ko uwo muntu arimo ego sibyo cyane ahubwo wakibaza uwo muntu yagiye gusetinga kamera urabona iyo uri mu nzu y'umuntu ntabwo ubuze ibyo barimo either aricaye cyangwa se wenda niba ari no gutera story buri wese aracecetse ari muri telefone uri kumva byanga byakunda hari impamvu uriya muntu yashyizeho kamera agafata video hari n'impamvu nawe uwari uri mu nzu nawe yasohotse ahunga aho kugira ngo ahubwo avugane n'ufite kamera abantu bumvikane binarangire okay mukomeze ariko mbanje gutanga intuza yanjye point of view murabona ibyabaye nk'uko twabivuze na mbere yani ni scenario irimo utintrigue twinshi irimo ishobora kubyara inkuru zarangiza umwaka ariko uburyo bwiza bwo kuzimya iyi skandale bufitwe na sabe rwose arimo we ku giti cye arimo kwisenya kubera iki sabe wenyine se kandi muvuga ko yari ari kumwe n'undi mukobwa ndetse gato mbanze mvuge umukobwa we nawe ndamugarukaho umukobwa nawe nabonye hari nk'amavideo nk'abiri cyangwa atatu amaze kulonshinga kuva byaba ariko nta mucyo yashatse kubishyiraho which is not good yagombye kuba yaravuze ati inshuti zacu hari ibyo navuze ni uburenganzira bwe ariko ndetse gato mbanze numve neza kandi tujye tugerageza turinganyize ubwenge hano twumvikane neza turebe ubundi space yagombye kuvuga iti iki kibazo sabe aragisohoka mwate kuko njye nicyo kintu kimpangayikishije aragisohokamo se hari umuntu hari icyaha kirimo aho ngaho arinda kujya gusohokamo ni iki ni iki kuvuga kenshi ni ukuvuga ibitarimo intuza bitarimo point ni ukuvuga ngo ahangaha kuva ku munsi wa mbere byageze aho bashyiramo n'amametero n'ibiki byose ndetse ntabwo ntekereza ko hari aho biri kumwubaka sibyo n'ejo hazongera hasohoka ibindi nyamara yasohoka mbere akavuga ngo koko naravunitse byagenze gutya ni njyewe n'ahantu henshi aba big icon iyo hari ikintu cyababayeho batanga umucyo
gutanga umucyo nibwo buryo bwiza bwo kugira ngo abari bukurikireho bavuge ibintu ariko mu byukuri wendo navuge ko bagusebeje uko ibyo watanze byari byo niwe wari wihibereye so byantunguye kubona noneho habonetse izindi video kandi bavuga yuko zihari ari nyinshi none hakenewe mu episode angahe kugira ngo sabewe ibi bintu abishyireho umucyo birangirira aho ngaho None subundi nabishyiraho umukizo video bazareka kuzisohora obe ingo bizahita bihagarara I'm telling you ariko se urakoze kuri point ya urakoze kuri TV yawe reka nkomeze muri uburyo rero twumvikana ikintu kimwe ariko Godfather ibyavuga nageze no kwikubwiraho so kugeza ubu twese twamaze kubona ko amashuhari ariko sabe numwe mu bantu bashobora gutuma bikomeza cyangwa bihagarara kubera ko ready aragumya gutanga ikibuga baragumya gucukumbaza n'ibitari byo bandi baza n'ibyukuri aje akavuga ati sorry byarabaye ntanose ubundi bamutwara icyaro cyo bamutwara nkuko twabivuze ntawe bitabaho niba ari no mukagamba ni bashaka kuza sinaba kajya muri details akagamba narimo wajye kubagurura ariko abantu bakunda inkuru mpaka nabonye na wa mama wambaye ibintu by'umutuku nawe ngo yaraje gukora ikigani ariko wa mana umba rero kababwira ikintu kimwe ariko se yari no nabonye nundi ngo ni umumotari ngo wamutwaye ngo ni umumotari ngo wamutwaye ariko mana kigari umba rero gahunda ukomeje making music ko tereka ko twakira umuntu ikintu kiriho ni kimwe Sabe he's a public figure kumuvugaho ntabwo ari ukumwibatira cyangwa kumuhara oya ntako sa rwose oya ntago ari ukumwibatira pe nuko nabandi ikindi cyakabiri urimo kumva ikindi cyakabiri iyi nkuru nakasa mutwe nujya kwitegereza abantu ngubu ntuza crema none crema dis avuye hano aravuga ati ndi kumva najya gusaba imbabazi kandi ikintu kimwe garumba yajya gusaba imbabazi Ari ubaje gusaba imbabazi ngo karara afite byinshi ariko tuze dusesengure noneho n'uguva ngo erega ariko se ariko arigana libi yaraduhabuye muri tuzongera kuvuga kuri yago se ni kubereka tutamuvugaho uyu muntu wafashe ama video aya masaka bari kumwe na yago yagarutse mu gihugu uyu muntu yamutumiye kujya kuma interview Bugande yego ye ni rero ibi bintu nituza kubikurikira tukabireba Ahanga ahubwo ibintu byamaze gufata inkundura. Ahubwo ndumva muri bunamenyeremo nibindi mutari mushaka kumenya. Nibihe tudashaka kumenya ko twa turi kuvuga. Ndumva muri bukomeze mucukumbure cyane mucukumbure n'ibidacukumburika. No kiki bidacukumburika. Sabe yaba yaratezwe. Wanjye ndi kubyenjoying, anye ndi kubyenjoying ko ndumva ari mandi makuru umuntu agenda amenyeramo atari ngombwa. Sabe yaba yaratezwe. Ndashanje imaji. Ni ukuvuga ngo ese ubundi iyi ndirimbo yakozwe nande ninde muntu uri inyuma y'indirimbo ariko Godfa imyaka umaze kuri ino mihanda ubu ugiye kuvuga ngo indirimbo yakozwe nande umuntu uwo ari wese ntabwo yajya muri studio akajya kuyikora kugira ngo atwike erega hano reka nkubwire ukuri abantu barashaka iyi ndirimbo abantu barashaka femu ku buryo ikintu cyose umuntu yako ubusumbu uriya mubyeyi we byari ngombwa akaza gukora ikiganiro uribeshya ntabwo iyi ndirimbo ari iy'umuntu genda urebe iyi bayita ntabwo ari umuntu uyu ntabwo ari umuntu ni AI ntabwo yari umuntu nari ibi ni AI ariko ntabwo ikoreshwa nande YouTube itano yitwa AI umva AI version umva ijoro rimwe iki Rwanda rwose rukaba rwamenye wagwane imana nk'ubu ngubu itubabariye bikajya nko bikorwa bizima byiza umuntu akaza gukora ikintu cyiza nacyo kikamenyekana gutya reka ikintu cyiza Bria ndakubwiza ukuri kumeze gutya ngo urukumva yewe ariko ugeraho natore niba ari urwango ntabwo ari urwa ikibazo rero ndakubaza abantu bo muri karitsiye baraye barabaye icyo nshatse kukubwira ntabwo mvuze ngo yuko ari we bavuze ndakubwiye ni kuba inkuru nzi kuba inkuru mbi yaza gutya igahita ikwiragira cyane no kuba umuntu yakora n'ikindi kintu cyiza ariko ntibagikwiragize nari nkubaje ni uze kunsobanura niba yaba ari urwango ruba rubirimo cyangwa ari urwango nta nubwo ari no mu Rwanda gusa ni ku isi yose iteye uze kuvuga nta ni ku isi iteye niyo natire y'isi reka nkubwire iki kintu rero nkwibutse ko aya masaha yabyakozwe n'umuntu usanzwe simple individu
nta kintu byari gutanga ariko ndashaka kugira ngo wumve anga twumve yego yego pe yego izina ikirebera bitewe n'izina ibyo ndabyemera ku muntu wese ufite izina rizwi abagomba kubyishyurira navuga kari nko kuryishyurira kabisa n'uko rishorera reka twumve umugore arabivuga wiki fafa ijambo wowe nk'ibintu umuntu wabikurikiye reka twumve abantu reka wumve ko nano kari yumvire ngewe mana nari naranaka fafa fungura mike yawe nari merutse inkuru Ise ziryoshye nk'umugabo w'umuturanyi nubwo yamukozeho. Papa urahari? Uretse umwana ari kurira. Muting amayike yawe mucoma. Utahimbiza n'abagore. Yes yes wangu. Sasa cyokora reka mbabwire ikintu iyi showbiz igiye kuryoha cyane. Kubera ko kera najyaga nifuza najyaga ntekereza ariko kubera iki twebwe tutagera abapaparazi bazajya batwirukanka mu mihanda ngo bagurisha amakuru. None kubera ko abantu bose ubu ngubu bamaze kuba abanyamakuru basigaye bafite amatelefone basigaye bazi COVID igomba gucuruza ubu ngubu ni ukuvuga ngo mwa bantu mwe nimwubake izina kuko izina ryanyu mugiye kuzajya mukurikirwa n'abapaparazi nka 500 kuko bazi neza ko bagiye kujya bacuruza video za cyangwa amakuru yanyu bisobanuye ngo rero showbiz igiye kuryoha cyane pe icyo kora buri muhanzi wese buri muntu wese uri public figure amenye ko imihanda yarahindutse niba ushaka niba ugiye kuhitamo kuba umustar ubugiye kujyuvugwa ako ngako kari gaciyemo reka none mbabwire ikintu rero cyo kuri Sabi umuntu wese ushobora gusesengura Sabi wari we n'impamba n'umuryo ushobora gutekereza ko ashobora kuba yagiye gusambana bisaba ngo ubumuzi neza mwaranabonanye kuko ushobora kumusesengura utamuzi umubona hari inyuma ya kamera ukaba ushobora kwibeshya ikindi kintu numvishe Godfather ngiye iyo ni point imwe ndaza kwisesenguraho gatoya ariko reka tube tuyifatiye aho ngawo indi point ya kabiri Godfather nigeze numva uri kuvuga ngo ukugusesengura iyi video ntushobora kwibagirwamo ngo wa mugabo wa ngwino ndebe icyo ndacyemeranya nawe ariko nanone hari indi point muri kwibagirwa kandi y'ingenzi cyane nuko iyi saga ntushobora kuyibagirwamo umuntu witwa Yago ibi bishize isaga ishize na Big Energy ako kantu ushobora ukibagiwe ushobora guhita wibagirwa point y'ingenzi cyane nibyo byonyine bishobora gutuma uvuga ati okay iyi video iyi saga kubera iki ingana gutya noneho impamvu nshizemo Big Energy njyewe nagerageje no kuba muri space yange gukoresheje jambo muri space yange okay yes okay ya ya okay reka nkuvuga ngo umuntu ushobora kwibagirwa saga ishize ya yago niba hari n'agatsiko kama bandi ibyo bya Big Nyashi ntabwo hano bikora bavuze ko ari agatsiko Okay nta kibazo reka yavuzwe n'umuntu uri mu kazi Big Nyashi muri agatsiko umuntu kibarirwa muri Big Nyashi ubwo ngufite ikibazo gikomeye komeza mbona ukuvuga ngo impamvu tudashobora kwibagirwamo umuntu witwa Yago muri isaga akakanya impamvu sabari kuvugwa akakanya ari uri kuvugwa noneho n'ukubera ko urebye neza mu bantu bavuzwe cyane na Yago nakubwiza ukuri abantu mwakoze research neza murareba mwasanga neza ko Sabi niwe bisa nkaho byadamikinze cyane kurusha buri muntu wese nubwo ba DJ Brian barimo na ba Jihad n'abandi ariko nujya no kureba na namba za Sabi zaragabanyutse nge nagwa n'ubuhamya kubera ko nge nagiye no mu ma groupe ya Yago bafite na gahunda yuko bagomba no kudis no kuinscribinga channel ya Sabi ba ikamanuka ku rwego rwo hasi uwo ni wa mugambi nje nababonanye ambo bishatse kukubwira ngo rero buri kantu kari ko kose niyo Sabi yanakorora basha ku buryo bwari bwo bwose bishobora kugaragara nkaho arwaye sida icyo ni urugero nshatse kukwereka yeah noneho reka none dufate Sabi ku rwego njyewe muziho noneho Sabi muzi imyaka nk'icumi ishize aba bakobwa bangwino ndebe ndabazi nge nakoranye nabikiganiro na Clara nawe naramubonye
hari abakobwa nta nubwo ari bari abakobwa gusa mwebwe muzi hari n'abandi bakobwa abandi batatu nabo biyongera mu bandi Sabi yagiye afasha muri buriya buryo ni ukuvuga ngo Sabi igihe amaranye n'uriya mukobwa na bari abakobwa bamaranye bashobora kuba birenze imyaka nk'ibiri niba ntibeshye kereka nsubi inyuma nkareba ibiganiro njyewe nakoranye n'uriya mukobwa nibyo ibyo uri kuvuga nibyo so bivuze ngo uburyo amaze kubamenya birahagije cyane ku buryo Sabi ashobora kugendana n'uriya mukobwa mu modoka ashobora kujya kumureba iwe ashobora no kujyana nayo bagiye gusura umuntu wari we wese ashobora no kumurongora aha nono kintu cyo kumurongora ndaza kukubwira impamvu nshidikanye ikintu kitwa kumurongora none icyo nicyo nge ngiye kukubwira nk'umufilozofi ariko none uzisa ngo filozofi bwa ntuko ya Godfather kamucoma vuge kubera ko Godfather gushinja umuntu ngo mebe ubusambanye cyangwa ukabushobora kubitekereza bisaba ngo umuntu ubuna muzi character ye yego uramuzi urumugore we nakubwiye ni Godfather Sabi muzi imyaka icumi ubwo wakwimagina umuntu uzi imyaka icumi urugendo mumaranye ubumuzi burereka mubwira hari abantu uzi kuburyo nitakubwiye ntabwo akuzi kandi yarakwibyariye ariko nabwo reka tukemere nyine nanjye ni filozofi ndi gusesengura ntago mbege kubihagarara ijana ku ijana ibyo ngiye kubwira ariko ngiye kubikubwira nk'umuntu ngiye kuba babwira muzi imyaka icumi ni ukuvuga ngo reka mbahe akantu gatoya Sabi njye nigeze kujyana nawe amasaha ane mu modoka twicaranye njye ubwanya turi kugana ku by'abagore ndamubwira ati cyokora Sabi nubona amafaranga utangiye kubona amafaranga icyo nzi cy'uko byamera kose hari ubwo uzatangira guca inyuma umugore wawe njyewe ubwanjye narabimwibwiriye kuko impamvu twari turi kubiganira ntabwo nza kukwemerera mucoma wituzana muri vi prive ndamuzi mucoma ndamuzi wowe uratekereza ko ujye kuvugira Sabe kandi umutemo wenda kuzi vi prive yawe na nyinu ndakuzi uyu ndamuzi kumvika we Brian mucoma araza binye mu byose mucoma twumvikana ikintu kimwe my brother twumvikana ikintu kimwe vuga kuri Sabe ni isaga va mu buzima bwa Sabe icyo ndi kugusaba ni iki ngiki kigaragaza unyu okay ntabwo ndi mu buzima bwa Sabe babarira kunyu iretse gato andi gushaka kubera ibi ndi mu buzima ese mucoma we vuga kuri point ibyo turi kuvuga mucoma ndaganiriye ku by'abagore ntabwo bikenewe ibyo ni ikiganiro ngere icyo ndi gushaka kubabwira njyewe Sabe impamvu nyine nakubabwiye urugendo rw'imyaka icumi ni ngombwa ushiremo point y'iki point yo kuvuga ngo uyu muntu ndamuzi nanamuhagariraho bitewe n'ibyo umuba mumaranye kuri point ikibazo turimo no point njyewe Sabe ukuntu muzi njyewe yarambwiye ati mucoma ukuntu nteye sinshobora guca inyuma umugore wanjye nashatse umugore umwe mu buzima bwanjye ni nawe nzasazana nawe iryo jambo ndaryumva nditegamo ndamubwira uri shuwa arambwiye ati mucoma ndi shuwa kandi koko igihe cyose gishize yagiye abipruvinga kuri njyewe bigaragara n'amaso yanjye mbibona uburyo agenda imiterere ye ndavuga ati iki kintu nagihagararo nkavuga ati ntagura Brian uyu mugabo nibyo ndikubwira ntunyumve Ariko reka tujye kuri video nono muri kureba video uburyo yirukanse igipangu nono muri character ya Sabi nabibabwiye ati ntagushobora nusya gusesengura Sabi utamuzi nukuvuga ngo urashobora kuba wibeshye Sabi ubwe muri character ye ntakunda video ntakunda ifoto ibyo bintu mwese muranabiziko nibyo pe so nuko nibyo nababwiye ati nimusesengura uyu muntu mutamuzi muraba mwibeshye cyane mugomba guceceka twebwe tumuzi akaba ari twebwe tubasesengurira buri kantu kose ku kandi kuko hari ibyo nahuza kuko muzi twumvikane mucoma ndamumenyereye uza kuvuga ariko ushaka kumva cyangwa
Ntabwo ndi buvuga ibishaka kumva ahubwo nge ndi kukubwira umuntu arimo arakubwira yuko abantu hano bari gutekereza yuko yaravuye gusambana bashobora kwibeshya kubera ko batamuzi. Yego rata muri kuvangira ngo byumvikana. Uburetse gato kuki muri gutekereza ahubwo ibintu ari kudutwara byo ntashaka. Wowe ndakubaza mucoma. Hano ninde muntu washinje Sabe? Urimo kunyumva? No, muri gusese, no, no reka tuvuge ko. Ndikubaza ngo kimwe, reka tuvuge ikintu. Kuvuga ngo naga abantu bari kuvuga ngo yarasambanye agenda kuri YouTube hose buri muntu wese afatizaho ifoto y'aroze. Ibyo kuri YouTube ntabwo ari hano kuri Space Brand twumvikanye dukoresha ubwenge tugende gake. None Space iri kuvuga yuko Sabe yasimbuye igipapuro biragaragara. Ntabwo ibyo turi kuvuga. Hano hari ubusambanye uri kurebamo. Tugende gake urumva ibyo bintu byo babaye kuya kuri YouTube twumvikana ikintu kimwe. Niyo mpamvu nakubajije Brianne urete gato. Umukobwa w'impanga arimo umbwira ahantu bihurira. Urete gato. Ntabwo muri video ya mbere arimo. Tugende gake rero munyumve neza. Icyo turi kuvuga ni iki ngiki. Mukanya ndakubajije Brianne ndakubaza nti ni iki cyatumye Sabe ahunga bigeze kuri akarinda avunika akaguru tubireba. I'm not going to be able to do this. Ntabwo yo Sabe yo baza kuba yarari gusambana twagiye tubona ama video y'abantu benshi umuntu agasohoka afite amashati umuntu kiyiruka nanone kwabonye Sabe asohoka mu nzu yambaye amataratara yambaye ingofero uko yarari hasi uko yari hanze uwo muntu bafashe ari gusambana ntibamufatira bari kubimushyira ntabwo no yagura ngo muting ahubwo ndakumanura mushaka kugira ngo mufate ibintu mu bihuburemere mubone ibyo kurwana nabyo twumvikana ikintu kimwe Sabe ntibamufasha ari gusambana keretse niba hari andi mavideo bari kutwereka yambaye ubusa oya nabo banyamakuru ndabizi ko muri kuri codinga mu byumve munabimenye ko nta video yari gusambana ihari genza gake kuko aba bantu Brianne twumvikana ikintu kimwe sibyo uretse gato ejo bundi twari mu nkundura ndi mu bantu twavugaga ati turabiyamye muravuga ko Sabe yahungaga gute kandi tubona umuntu aryamye muramufata mukamusubiza inyuma mukamujyana ku gipangu mukakimusimbukisha mute mureke guharabika Sabe ashobora kuba yaratsikiye unyumve turwana izo ntambara turahaguruka turasara uyu munsi urimo kunyumva Brian ndakumva tubonye video ivuguruza inadukubita ikibando ku munwa bigaragara ko Sabe yasimbutse urupangu ntawe kibishidikanyaho ko Sabe yahungaga ibi ngibi ntago bikiri Sabe ari muri siporo ntikibiri rero ndashaka kurangiza kuri point kugeza aya masaha ndacyamagana bavuga ko abantu bavuga ko Sabe yaravuye gusambana kugeza igihe oya nanjye ndabamaganye abo ndabamaganye ariko nta nubwo nkuko namaganye ntabwo nibwo ngire kwamagana bishimangira kuko nashimangiye ko Sabe bareke kumushinja ko yasimbutse kandi tubonye aryamye hasi tutazi icyatumye avunika uzi ko abantu baje kuri kamera bakavuga ko Sabe ngo yatsikiye niko wa undi w'ubuzima ninde umukuru w'isi wa mudamu wabaye bitukura muzi ko yavuze ko Sabe ariko sha yaramushinje ngo uzi ko yaramushinje n'izo ngo Sabe ngo yari kunuka inzoga ngo yari yasinze bego umuvugizi Sabe n'inzoga nkwa uko niko kuri umudamu ngo naragiye ngo kumukoraho ngo bitwa n'umwuka w'inzoga ngo bambira ko yatsikiye tugende gake. So twumvikane rero aya masaha abantu twese twavuze ko Sabe nta muntu ugomba kumushinja gusimbuka urupangu ko atari igisambo yasimbuka urupangu rwahe yigeze asimbuka urupangu mwarabibonye aya masaha twaruciye turarumira kuko tubonye haguruka kugeza naho umuzi w'igiti cy'umuvumu umutangiriye akaguruka gahita gakonyoka nk'iyi ndirimbo ariyo mpamvu yasimbutse akabura equilibre hasi n'akakabiga kavunika ngo tubwirwa ntabwo tubizi ahubwo icyo tuvuga ni iki ngiki Godifata ndacyahagaraye ko ndamagana abantu bashinja Sabe ubusambanyi kuba Sabe yari rukanse wasanga ari no guhunga abagizi ba nayo bashaka kumwambura wasanga muri iriya nzu hari abantu bari bafite ibyo bashaka kubimutera ntangiye ipise ntabwo tuvuga icyo dushaka ngo abagizi ba nabi ngo ariko mana bamwambura sebera wabonaga uburetse
none hari ya wambwira ko sambe yahunga giki nawo sonje kuba nk'abantu uvuga ngo ari ngungu busambanye oya ni kugira rero ntabwo tuzi cyatumye sambe ahunga nyirubwite ariko mwavuze ko amufashe video mwavuze ko amufashe video hari kandi abamwe muri mwe bavuganye na bande bavuganye nabe bande meki singwe ari hanze meki fungura mike yawe mbere ko duhereza abandi jambo mbere ko mucoma akomeza rero niba mushaka kugira ngo mucoma areke kuza gutanga defense ashaka defend ibintu bavuga ko kwizinga umuntu ntabwo tuzi icyo sabe yahungaga ntimwogire ku video usambaye tugende gato rero ahubwo turakibaza tuti umuntu nka sabe niki cyatumye ahunga kisanga mu mfuruka z'inzu akarinda vunika kaguru sabe yahunga none se mu gihe wenda mu gihe uwo muntu muvuga ko yavunitse yaba ari kwa muganga akaba atarakira kugira ngo azatange ubwiru bw'ibyamubayeho kubera kimwe bwo mushaka kubisesengura yego ye yo se yavunitse ururimi buriya bafite uburenganzira bwo kubisesengura yavunitse ururimi se biragaragara kindi kintu nko mwabivuze ni public figure ni noneho ni showbiz niko kwiye kumera ahubwo ikibazo wenda gihari hanyuma nturujiro wo kuri nyirubwite ntago tuzi ngo ukuri ko ukuri nukuhe azadusobanurira gute ukuri ngwino ndebe yahamije imbere ya kamera ko ari umugore we oya ariko Godfather ibyo bintu byo kubitinde ho pena urumuri hari igihe uri muri situation umuntu akakubaza ibintu ugapfa no kwikiriza utazi nibyo wikirije situation yo kiri wari wavunitse se Godfather oui umva Godfather ngwino ndebe ashobora kuba yarayivuze hawe sabaka bihakana kandi saba bihakanye nta numwe wayimushije oke tugende gatoya rero so mucuwa ma ntihongere kudefanda sabe ko atasambanye nta muntu ugushinja sabe ubusambanye hano icyo ni kimwe ikindi cya kabiri twe hano turi kuvuga kuri video aho sabe yiruka nkavuye mu nzu muyirebe burete gato arirukanse afashe telefone ari kugenda nk'ibisanzwe haje umuntu wambaye umupira ugiye gusa nuwe urikumva saba ko yabikirupanga mu inzira ijyayo anyuze y'ibihuru aragiye hano umuziki turamufashe uko nafunditse we noneho arasimbuka urupangu iri nyuma y'urupangu muhindura ya video ye kumvikana ubigejeje mu rubuga rw'imikino ubigejeje no mu rubuga rw'imikino sabe nk'icyamamare tugereranye sabe nk'icyamamare sabe nk'umuntu ufite izina rikomeye kumubona ari kunyura mu mikoki y'inzu n'ibipangu ahunga sabe arahunga iki inzu yatewe harimo ikimata hanyuma tugaruke gato yari ahanga none se nagereka nkubaze ndumva uri muri abasitsi baso ngo sabe yahungaga iki nyirubwite niwe wakabaye aza akavuga ngo yahungaga ibi ibyo bintu ngo sabe yahungaga iki uri kubibaza nde hano reka uburetse gatoya none mbwira umuntu ugiye kubisobanura nta muntu n'umwe wavuga iryo jambo ngo yahungaga iki kuko nyirubwite ntiwubizi ariko none mfashe video uburetse gato mucoma hano muri video umuntu aravuga ati sabe waretse ibyo bintu nyiri kumufata video warenga wabyumvise byo ibi bintu uyu mugabo yabuzagasabe kureka saba bihunga arabivuga uwo muntu yanabisobanuye yabisobanuye uwo muntu yabisobanuye guki atuye muri kiriya gipangu yasobanuye guki rero yasobanuye iki yavugaga ko sabe nyine kumubwira ngo we yari arimo atanga experience yahuye nayo yuko yagize ibibazo bya divorce muri 2019 ariko kubwira ati sabe kubw'umuryango kubera iki waretse ibintu nyine byo kuba wakururana n'uyu mugore cyangwa se kuba waca umugore wawe cyangwa byagukurura divorce so nguko uko si John yabisobanuye wafashe video yitwa si John so we niko yavugaga ariko nawe akavuga ko mu kuyifata yafashe video sabe asohoka ariko aravuga ati sabe waretse ibyo bintu urumva habaye ikibazo mu gipangu kimeze nka hari abantu bari baje muri kiriya gipangu reka murebe video nuko biri kwa yago murayibona video nabonye ari wayiposti so muraza kubireba aho ngwino ndebe yari kumwe n'umuntu mu gipangu sabe nawe arimo ahunga ku byo sabe yaguye ngwino ndebe atabizi akiri kumwe na wa muntu bari bahaganye mu gipangu ariko uyu si John yafilimye ngwino ndebe yarimo chatingaga bako bashobora kuba yarachatingaga abwira sabe ati sohoka noneho ubu uri safe ariko unyure ngo ntunyure hano nguko sabe yagiye akagwa noneho ngo mu kugenda mu kumenya ko sabe yaguye uyu si John yarayimenye ba wundi ngwino ndebe atabizi so si John yo niwe ari mu bantu bagiye kumuterura nawe ageze yasanze ukuntu sabe yabaye yavunitse nta ibyo gufirima ntiyari akibirimo ari mu bamuterura mu kugira gute umugabura muri cya gipangu n'umuntu ni ukuvuga ngo nyirabayazana yivunika uyu nguyu nyuma yo kumushyiraho ubwoba no kumushyiraho igihungu ndakavunika umutima waramuriye ajya kumuterura kongera kumufirima
ntago si John yari bamushyizeho igihunda. Si John yamufashe udasoka. Hanyuma rero tugiye kureba no kuvuga ngo dufite amashusho ahubwo Sabe yaguye mu gacoka amabandi. No kuvuga ngo hari team yo mu nda mu imbere mu gipangu yamufirimye. Hari n'indi mutegereje hanze yo kumufirima hanze. Muri ibyo bintu. So urebye sasa hanyuma uyu muntu urete gato urete gato uyu munsi urabivuga uyu muntu uyu ngo niba ari Kejon niba ari Sejon ni Sejon Sejon azwi nka Sejon kigeni byo zina muzi nyuma y'ibyo byose yaje guhura na Yagwate. So ahangaha ni ikibazo gikomeye cyane ngewe niko mbona bino bintu biri psycho muri showbiz no kwanza crisis iri muri showbiz ni nayo psycho iri muri iri kuri igaruka kuri Sabe tugende gato ya rero ariko ahantu ahantu ari gutera comments jewe Godfather nuko hari video ntago nshobora ku zi video kandi nabonye ko ari ukuri nakoze checking bana nuko ntago nshobora gutera comment so mu bigaragara Sabe yarahungaga so nge nibajije yahungaga iki hanyuma ndibaza abantu bari muri iyi nzu ko Sabe atari mu rugo kwa Sabe ntabari ari mu rugo kwa Ngwino Ndebe